Ese iyo bavuze nyiri ikirimi kiwusobanukirwa ibyo ari byo? Ngo yatanze umurozi gupfa rero kera kabaye. Ese icyo kirimi kibi cyari giteye gite? Cyasaga gite? Aho se ntibyaba ari amagambo yisukagura ava mu kanwa ka giti mu jisho, akamenagura amabanga ameze nk'amazi azamuka ava mu isoko ryayo nko mu gishanga cya Gashyekero? Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye Gacamigani ka kandi kanyura ngo Abakanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari, tubashyize igorora ni mwimara amaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere, ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakironderamo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singaye wavuze ko utazi yava atamenya n'iyajya. Mbaye ikaze wa nyakugira Imana, muraho ariko. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande nimugire Imana n'amafaranga. Njyewe waramutsa ndi umusizi rutikanga, rwuguga bicumanura amacuma acanye udatengwa biteka singwa birasingwirwa n'urwo gwenda zibukira ndika agapfubyi karerwa n'utundi. Ikirari cy'insigamugani kirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Uyu mugani bawucira ku muntu ukunda kuvugira imuje mu kanwa ntiyiziganye, nyuma bikamuviramo igicumuro maze akabiryozwa. Nibwo bavuga ngo kirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Wakomotse kuri Mugambi wa Kagabo ari ku mukingo wa Nyanza, aho ni muri Gitarama, mu ipfa rya Rugaju rwa Mutimbo ahagana mu mwaka w'1800. Rugaju rwa Mutimbo yabyirukanye na Yuhi Gahindiro, amugira umutoni w'akadasohoka. Nuko Rugaju abikirangirire, ategeka u Rwanda rwose, icyo ashatse gukora agakora icyo ngicyo. Bukeye rero Gahindiro amaze gutanga, igihugu cyose kivuga ko ari Rugaju wamuroze, bikabuwe n'abanzi be, baboneraho kumurega kuri Nyiramavugo nyina wa Rwogera. Ubwo Rwogera yari akiri umwana mutoya. Ibwami rero bashatse gutanga Rugaju ngo bahorere Gahindiro, babanza kumutinya kuko ngo yari umunyamaboko cyane. Bakomeza kujya inama yo kureshya Uruyange. Uruyange ni ingabo ze ndetse n'Abashakamba. Nyiramavugo rero atoranya umuntu w'umunyabwenge wo kujya kureshya Uruyange n'Abashakamba, maze haboneka Mugambi wa Kagabo, baramwohereza. Ngaye nguko. Nuko Mugambi akajya kwa Rugaju iminsi yose akiganirira n'ingabo ze, nuko Rugaju akajya abyitegereza. Bukeye yaramwihererana, amuha inzoga, aramubaza ati: "Kwiteka nkubona ahangaha uba ugenzwa na rubanza ki wa mugabo we?" Mugambi ati: "Twarahakanywe sinakubeshya, mbanje kureshya ingabo zawe ngo zikuveho, kandi rega nabitumwe n'ibwami mba nkuruga." Rugaju ati: "Ndagushimye." Nuko amuha inka z'imbyeyi 30. Mugambi amaze gutaha, havamo umuntu wo mu Ruyange witwa Rugango, maze ajya kwa Nyiramavugo, aramubaza ati: "Mbeko nabonye Rugaju aha Mugambi inka 30, wari waramutumye y'iki?" Cyatumye Rugango abaza Nyiramavugo atyo ni uko hanze bari bamaze kumenya ko Rugaju ari mu makuba. Nyiramavugo asubiza Rugango ati: "Hari icyo nari naramwitumiye gusa yewe." Nuko Rugango agitirimuka, Mugambi araza aramutsa ibwami. Nyiramavugo aramubaza ati: "Mbwira aho ugejeje ibyo nagutumye." Mugambi araterura ati: "Erega nyagasani baramurenganya, ntabwo yaruga Gahindiro. Mbese yamuroze bapfa iki ko Gahindiro yamukundaga by'akadasohoka?" Nuko Nyiramavugo arita mu gutwi, yemera ibyo Rugango yamubwiye, ahamagaza abajyanama be, abatekerereza uko Mugambi yamuvuyemo, agira ati: "None tumugire dute?" Abandi bati: "Yamennye ibanga, akwiye gutangwa rwose nta kundi." Maze bungamo bati: "Kandi rega ni iteka ry'amami kuva na kera na kare kugeza kuri wowe." Nuko umutasi wese rero iyo amennye ibanga agomba gutangwa. Ubwo rero bahamagaza Mugambi, aratangwa arapfa, ibye bigabanywa na Rugango wa musirikari wa Rugaju. Nuko Mugambi amaze gupfa, Rugaju nawe baramwica. Kuko rero Mugambi yapfuye mbere ye kubera ururimi rwe, nicyo cyatumye rubanda bamwita kirimi kibi. Biravugwa birambanyije, bakurizaho uyu mugani baca bagira bati: Kirimi kibi yatanze umurozi gupfa, bakawucira ku muntu w'igihubutsi upfa kuroha amagambo adashishoje inkurikizi zashobora kuyavamo. Ariko rero mu by'ukuri kwita Mugambi kirimi kibi si uko yavuze nabi, ahubwo ni uko yamennye ibanga. Ngayo nguko rero, ndakwibutsa gukanda subscribe wowe utarayikanda, like, usige igitekerezo ngo muri comment, tubwire insigamugani wifuza ko twazakomozaho ubutaha. Ngayo nguko rero, nimukomeze mutengamare.